Selina kokiraga. Urabibona ute? Ndabona ari giterane mufite muri Sport View Hotel ejo bundi. Yego yego. Ubwo rero icyo nashaka kukubwira nagira ngo usabe uze guhamagara ba mama bose. Uhamagara ba mama bose na protocole. Ubabwire buri kintu cyose. Bagishyira kuri gahunda neza no kuvuga ngo saa 3 isazo gutangira zisagire buri kintu cyose gitunganyije. Ngiye ko icyo ngiye gukora ndarara bose mba telefone ku buryo ejo tuzahagerera igihe cyangwa bizagende neza. Urakoze cyane. Yego nawe rero mama nagira ngo usabe nawe abanyamasengesho bose uze kubabwira bamenyeshe ko ejo hafi dufite kurara mu cyumba cy'amasengesho twinginga Imana kubwika igikorwa dufite muri Sport View. Jyeweho muzahansanga afite gahunda yo kuzererwa mu munsi wose. Ubwo rero uza kubabwira ntihazabure n'umwe kandi ntimuzakererwa. Magana mbabwire ko tuzazinduka kugira ngo dufate umwanya wo kwiyeza no gusenga Imana kugira ngo Imana izakore ibitangaza muri kiriya giterane. Mama pastor nari ngufite n'indi nkuru nziza. Wa mwana muri famiye wari urwaye abadayimoni baramusengeye turasenga yarakize ni muzima. Turashimira Imana. Rwose nta kibazo afite Imana ishyamubaye bikambabwira amasengesho y'abantu batatu bane bateranye cyangwa n'abarenza bo bahuje umutima kandi yiyejeje nayigira akamaro. Imana ntiyabura guseruka gukora ibitangaza. Imana ihabwa icyubahiro, birashimishije cyane. Alo. Alo. Nu uase? Nago ari wamenye ariko. Amakuruza. Uri mu kazi? Sasa ben ko nashaka kukubona koko. Ari bintu nshaka kukubwira. Okay, urabiri mu rugo. Nyine ndangira nze kuza. Ndashaka kukuvugisha ari bintu nshaka kukubwira. Bigira amatsiko. Junior, urabizi ko nirera. Aribyo ndabizi. Okay, don't worry. Ejo tuzahure, sibyo? Ejo reka ninjye muri banki nzaguhamagara, nzaguha tuzahurire ahandi tujye duhurira, sibyo? Thanks, baby. No problem. Welcome.
Yala chance. Bites. Ntaguru aryama. Ndagukanguye. Oya sheri nayi nanze kuryama ntakubwiye ngo ijoro ryiza. Ariko subwo ni ryari uzanyita sheri koko? Ah, reka ibyo ni iby'abana bakiri bato bana. Okay. Nagira ngo nkubwire ijoro ryiza. Ok, bonne nuit. Sa bonne nuit, ijoro ryiza. Club ya Jim Tonic. Ah, ok. Kutari wanambiki kujia muna mutambiye. Ok, nacho. Abana wateguriye breakfast neza na chibazo. Ujene ya bikora, chibazo ujari ni chiyi. Ujene ya? Yes. Ayiki nubiyo sufuga ujene, nubiyo se, ni ujene ya gumba kukundele wana. Ayiki yo, abana ujene ya, ni wana kukundele wana, abana bacho. Bafani, ujite shumutuki. Ujene ya hari numunu mukuru, numwana se hano muri urugo azi byari gukore breakfast arayitegura abana nibabyuka bayifate hari ikindi kibazo nagira ikibazo mpamagare ngo bujenia akunywa Vanessa abana bacu nabanje nawe mbere wowe ubundi bujenia
Bujeni na bite kwa masimbi. Kandi bye. Kubaza ikintu ako ufite isoni mbaza nta kibazo ni bya bintu bya kunaniye muri sport cyangwa kaza sinzi kuzanjobora muri sport ngumbuka repete na none kuzamura akaguru ya kunaniye muri sport kumbaza kwa bigenza narasoro bambara ni bisanzwe nisha kumbaza no kumbaza ukunda iki mu buzima icyo ni cyo ratinye kumbaza Rita sasa njye ikintu nkunda nda akazi kanjye kuba ndi mu kazi kanjye ikindi nkakunda kuba ndi hano mu rugo hano nsanze nokuri nse ibyo byose regani rusange twese turabikunda dukunda akazi kacu kuko akatugaburira se wakanga akazi kandi kakugaburira nje namwe mubeshye pe nibyo ngi cyakoze wenda niwe nuko wandika umwe n'aba friends banje icyo ushaka ntabwo ndahe icyo nshaka ntabwo urakivuga naho mubeshye ro mubwiye ikindi afite girlfriend she's a chance tabizi romuzi un secretary wanze kuri gym tonic we She's my girlfriend. So then, we. Mbabadi da. Njenza gukunda. Urukundo ruzakunezeza utigeze ubona handi. Sibyo. Uri umukobwa mwirengagiza. Sibyo bebe. Uri seriye. Meze neza uko mumenyereye nago ari kumeze ibaze ko usanze Saba ari kumwe na mukobwa w'umuntu iki nashoboka wundi wese ubu ngubu ahuvuye ni baracyari kumwe ntabwo mbizi mbese n'inyise ngaho hano gramarira bigenda urira mu nzira sibyo mukariye mu nzira kandi ihangane sawa jya mu rugo sibyo reka nshikeyo
wagize tsava urugi kamushakira gatibutsa gukora iki yuzikana ko turumugabo n'umugore kukukenera si ikibazo no umva kukubwira ko kuva uyu munsi unyibagirwe kandi nanjye arankunda ndashaka ko uba kure yanjye sinshaka kumenya ko azi ko twabyaranye ujye kure yanjye sinshaka ko abimenya Urakeka gahungu nakunze. Umuzihe? Reka nkubwire. Sagahungu karirimba indirimbo za gospel za fake kurushatso yabona kamayo. Reka twumvikane. Reka twumvikane. Reka twumvikane. Ariko kumwana yumuti. Urugiye kumundu utisha ukarumutisha umwana twabyaranye. He? Nunda nagari mayibobo ni boga. Cyera kureba bogare umaze guhuma usa nk'umuntu wambaye film ufata uko mbikubwiye reka nkubwire hari umuntu uzankenera utakimbuye sivyo excuse me okay thanks sha kwandika ajano ubona za bebe zisezeza mu ni nyiki mu mbizo umuntu abika ibintu eh ah to utuntu du foda bakitaga foda ariko nzabibandikira neza mu kumapuro kugira ngo mubimenye mubifate mu nzo ko akanaga foda niko umuntu afungura yamura gufungura rero no gukika kabiri gutya ngo ajubita double click mu gifaransa cyangwa double click mu cyongereza ntabwo ari mu gitondo papa rwose nje bijya bushanya teka ntabwo nzongera kubica ngo nta nubwo duheruka kurya inyama ngo nje nibirya teka ntabwo tuzongera kubica papa niba mama tuzajya dutekera n'uzajya dutekera Nimba mama taza kudutekera n'uso kudutekera. Okay. Nacyo muhumuye. Ndabwira mama kudutekera mu kimwe gitondo. Papa nawe nshaka ko atinda shaka ifiriti. Ah. Je sarite kamano. Je sarite kamano. Ara. Mukomere. Sendaka kunda ngo mume bizumwe se cyarimwe nta te tiyo
Karibu. Karibu. Ikoga, karibu sha. Star. Yes, Ashima. What's her name? Karibu. Star. Amakuru. Yes. Urabangutse. Nari nkomeye ariko hari inama nifuzaga ko mungira. Urabona urubyiruko cyane nk'abakobwa dukijijwe duhura n'ibidushuka byinshi harimo n'abahungu. Ku ruhande rwanjye nari mfite umuhungu dukundana yitwa Sabe ariko nsigaye mbona adakijijwe nta Kristo mbona muri we. Wagize neza. Umva nagushimira kuba batekereje kuza kungisha inama. Ariko wenda mbere yuko tugera kuri hari akantu ushaka ko kubaza. Uvuze yuko ufite inshuti ari kubona adakijijwe atagikunda Imana. Wamukunze akijijwe? Yarakijijwe ariko nkeka ko yakijijwe kugira ngo ambeshye. Icyo nakubaza rero se kuba umbwiye ko umukunda cyane. None urukundo mukunda no kuba adafite Kristo cyangwa se kuba ari umupagani niki kiremereye cyane muri wowe icyo wumva wahamanota menshi se n'urwo rukundo ukavuga uti ntacyo kuba mukunze cyane nubwo adakijijwe reka ngende cyangwa icyo naho uburemere nuko nagakiza. Urakoze cyane. Numva nagushimira kuba baratekereje kuza kugisha inama. Burya kugisha inama na Bibiliya irabyemera. Mu migani y'ibice 27 umurongo wa 9 haravuga ngo nkuko amadahano y'imizabibu anezeza umutima ni ko inama inezeza umutima w'inshuti. Nubwo uri umwana wanjye ndi umupastori wawe ariko muri Kristo turi inshuti. Kuba rero watekereje kuza ukangisha inama ni byiza ndabigushimiye. Nawe upfukama Imana igira ibyo kugira. Ishobora kukubwirira mu ijambo, ishobora kukubwirira mu nzozi. Imana ifite inzira nyinshi. Amen. Pfukama rero ubisengere winginga witonze hari icyo Imana izakubwira. Yakoze cyane kunama mu ngingo. Yego mama, yasa kugirira neza. Kamusengere rero. Arigato.
byinshi bitahura urugo rwabo igihe cyarageze abyara isaka ibyishimo byinshi bitahura urugo rwabo oya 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 n'umwana yavuze oya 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 uburyo amahana rurimo ako ako shiri reka nakombe kubaza neza ubundi amafaranga ndayafite mfite akazi akadutunga ndagafite nuko mbayeho nanjye ubwanjye byagutunga urumva wakwihanganye
Nako ufite udufaranga duke ya wita twadutunga ukareka tugakora ubukwe. Nje nawe tukabana. Shiri nange ntago mbyanze sabe simbyanze pe. Nese ubundi harabura iki? Warangije kuba umugore wanjye. Sabe umunkle wanjye ntago muzi. N'umusirikare w'umusazi w'umunyamahane. Ntago namuke mbese ntago ari umuntu kugira ibintu gurutse gusa kubonye. Ese umusirikare ntiyumva mariage? Arayumva azayumva rimwe sibyo. Twabitiguye neza twabyicare dufite ukuntu tubimubwira. Sabe we ntago z'ibintu yakoze amaze kwica abasore babiri. Abaziza njye uri kubyumva ngo hica abasore babiri